hari ibintu byinshi byagiye bibaho mu buzima bwa buri munsi, umubereho y'abantu wabyumva ugomba ibintu bakoze utashobora kuba wabikora uwaye wishyize mu mwanya wabo. Ni gute umuperezida w'igihugu runaka yaciye abapfumu igihugu abarozi agahagarika ibikorwa byabo abahanzwe n'imyuka harimo abamaji ndetse n'abandi akabahagarika mu gihugu akabaca? Nyuma ya senga Imana yaremye ijuru n'isi yari yiringiye yakoranaga nawe yamwihorera akavuga ati ibi ntabyo reka njye gushikisha byibuze ndebe umuruzi ukora mu buryo butemewe abashe kuba yanshikira uwo nshaka gushika kandi nkamenya amakuru ajyanye n'ubupfumu cyangwa se n'ibyo nkeneye mu gihe nk'iki cy'umwijima cyangwa se mu gihe nk'iki Imana isa nkaho yanyibagiwe. Uraza kubyumva neza. Sawuli aherako agisha Imana inama. Uwiteka ntiyagira icyo amubwira, ntiyagira icyo amusubiza, haba mu nzozi haba no mu ndimi cyangwa se ikoresheje undi muntu uwo ari we wese. Ba bahanuzi bose bo mu gihe cya Sawuli ntiyabakoresha. Sawuli aherako abwira abagaragu ati nimunshakire umushikikazi njye gushikisha. Abagaragu baramusubiza bati hariho umushikikazi kuri Endori kandi wibuke yabaciye mu gihugu ariko hari abandi bantu bakoze mu buryo bwihishe bwa mabanga. Nuko Sawuli ariyoberanya yambara indi myambaro ajyana n'abagaragu ajyana nabo bagabo babiri bajya kuri uwo mushishikazi nijoro. Maze Sawuli arababwira ati ndakwinginze nshikiriza umwuka uguhanzeho unzurire uwo nkubwira. Umugore aramusubiza ati mbese ntuzi icyo Sawuli yakoze? Yarimbuye abahanzwe n'imyuka mibi n'abashitsi akabaca mu gihugu. Gitumye utega ubugingo bwanjye umutego kugira ngo unyicishe. Sawuli aramurahira Uwiteka ati nkurahiye Uwiteka uhoraho icyo cyose icyo nturi nta uzakiguhanira. Uwo mugore aramubaza ati nkuzurire nde? Nawe ati nzurira Samweli. Ariko uwo mugore abonye Samweli atera hejuru ni ijwi rirenga abaza Sawuli ati umbeshye iki kandi ari we Sawuli? Umwami aramusubiza ati humura mbwira icyo ubonye. Umugore ati mbonye Imana izamuka iva ikuzimu. Sawuli aramubaza ati arasate? Nawe ati ni umusaza uzamutse kandi yiteye gishura. Sawuli amenya ko ari Samweli arunama yubika amaso ye aramuramya. Nuko Samweli abaza Sawuli ati niki gitumye unkubaganira ukarindira kunzamura? Ndagira ngo nkwibutse mu isitaro rya kera abantu barapfaga bakajya ikuzimu hanyuma habayeho kuzuka kwa Kristo. Bibiliya ivuga ko abantu ngo bari bamaze imyaka myinshi barapfuye muri Isiraheli ngo ugiye kubabona no kugenda n'amaguru. Ntago bakomeje baje mu buzima mu gihugu cya Isiraheli ngo bature bagire amazu bakore imirimo nk'iyo bakoraga, ahubwo roho zabo zarazamuwe zijya mu ijuru. Ariko hano biri kutwereka ko mu gihe cya kera ba Sawuli bariya bose barapfaga na ba Samweli bagapfa bakajya kuzimu aho bari barindiriye kuza kwa Kristo. Bavuyeyo bazamuka na Kristo umwuka wabo cyangwa se roho zabo zirazamuka nk'uko biri bivuga ko mu izuka rya Yesu Kristo mu bimenyetso byabaye ikuzimu igihe Yesu yajyagayo yabohoje roho z'abakiranutsi Satani yari yarafatiye ikuzimu nazo zikazamurwa zikajya mu ijuru. Ariho dusomye niki gitumye unkubaganira ukarinda kunzamura. Sawuli aramusubiza ati nihebye kuko abafilisitiya bandwanya kandi Imana ikaba yarantaye itakigira icyo insubiza. Ariko habe mu bahanuzi cyangwa mu nzozi iki gitumye guhamagaza ngo unsobanurire icyo nkwiye gukora? Samweli aravuga ati urimbarije iki ubwo Uwiteka yakuretse agahinduka umwanzi wawe? Uwiteka ubwe yagenje nk'uko yavugiye mu kanwa kanjye. Uwiteka yaguciye ku ngoma ayiha umuturanyi wawe Dawidi kuko utumviye Uwiteka kandi ntusohoze urakari bwe ukomeye
kubamereke nicyo gitumye Uwiteka ubu ngubu akugenza atyo ndetse Uwiteka azaguhana n'Abisirayeli mu Bafilisitiya kandi ejo wowe n'abahungu bawe muzansanga handi kuzimu. Uwiteka agiye kuguhana ingabo agiye kuguhana n'ingabo z'Abisirayeli mu Bafilisitiya. Uwo mwanya Sawuli aherako yikubita hasi indabya yubamye kuko akuwe umutima cyane n'ibyo Sawuli amubwiye acika intege kuko yari yiriwe ubusa kandi akaburara. Hanyuma uwo mugore asanga Sawuli umushishikazi asanga Sawuli abona ko yashobewe cyane aramubwira ati dore umuja wawe nakumviye maramagara numvira amagambo umbwiye none ndakwinginze nawe wumvire umuja wawe nyemerere ngufungurire urye kugira ngo nugenda ubone intege. Aranga ati sinshaka kurya ariko abagaragu be n'uwo mugore baramuhata arabumvira aherako abaduka hasi icara ku buriri kandi uwo mugore yari afite ikimasa kibyibushye kiri mu ruhongore arihuta aracyica yenda ifu ayivugamo umutsima udasembuye arawota abira Sawuli n'abagaragu be barafungura baherako bahaguruka iryo joro baragenda. Ariko rero turi kuri kano kantu dusoreje uyu yari umupfumukazi abonye umujyo Sawuli ngo yikubise hasi kubera inzara yica ikimasa akigaburira Sawuli ngo bararya. Abantu ba kera bari bafite umutima nta bugugu bari bafite ariko w'iki gihe yavuga ati sinabaga n'inkoko ntayo nabaga nuguteka ibijumba cyangwa guteka ibindi ariko ngo yishe ikimasa aracyica arakibaga bararya. W'iki gihe wahita atera imibare iteye ubwoba. Uyu ni umwami witwa Sawuli kandi Sawuli yaratoye yaturanyijwe n'Imana ariko nyuma aza kujya ibintu by'amafuti Imana imuca ku ngoma ishaka kwimika Dawidi. Aza gutegwa n'ingabo zimukubita mugenda zimukubita inshuro agira ubwoba asenga Imana iraceceka ntiyamusubiza habe n'inzozi habe no gutuma umuhanuzi. Ikintu nshaka kandi ngendereye kuvuga ibimaze gusoma biri muri Samweli wa mbere ibice 28 28 uraza guhera ku murongo waho ibice 28 uraza guhera ku murongo waho wa 7 cyangwa se ku murongo wa 3 ukomeze kugira ngo uze gusobanukirwa inkuru neza uze kuyirangiza. Amaze gukubitwa inshuro amaze guhatwa ibiboko n'ingabo z'Abamereki Abafilisitiya ndetse n'izingabo zitandukanye ajya amasengesho Imana iramwihorera. Uyu mutego Dawidi Sawuli yaguyemo abakristo benshi cyangwa se abantu benshi bakunda kugwa abantu bakunda gusenga Imana bagira ngo bumve ikibabwira kuri buri situation runaka bumva ikibabwira ku kibazo runaka ku rubanza rwabo ku bukwe bwabo ku rugendo rwabo Imana igaceceka mu mana bwayo hanyuma abantu bakajya kuragusa ugasanga Imana iracecetse ku burwayi bwawe ikarangira ugiye mu bapfumu wayibwira kugukiza ikabikwihoreye bikarangira igize gute uvuze ati nimunshakira umuvuzi gakondo nimunshakira umupfumu ukabugiye mu bapfumu gutyo kandi abapfumu ugiyemo warabangaga warabacaga warabatwikaga warababangamiraga. Ese ukuntu abantu batagira
ubumenyi cyangwa se ubwenge muri bo. Umuntu abayeho hari umukristu yibwa avuga ati turavunagura imbaraga z'abapfumu, turavunagura imyuka y'abarozi, turavunagura imbaraga z'amakonikoni. Aje warwara wagira ikibazo ugasanga ugiye mu bapfumu, ati nimunshakire inkuru za icyo uzakura muri bano bashitsi. Ni nk'icyo Sawuli yakuye muri bano bashitsi. Barashitse bashika Samweli, abapfumu n'abafite ubushobozi bashika roho ya Samweli ihanurira, kuko Samweli yapfuye ari umuhanuzi, nibundi ihanurira Dawidi, ihanurira Sawuli. Yamubwira ngo erega mwega ibyanyu ni ugupfa gusa, nibundi ejo muzansanga, namwe ejo muzapfa. Icyo uzakura mu bapfumu uzajya ugiye kubaza ikibazo ukureye inkuru mbi, uzakurayo abadayimoni baruta abo wari ufite. Wahise yikubita hasi acyumva ko nibundi ejo nawe agomba gupfa, kandi ko Imana kuba yamuretse atari uko iyobeye kuba yamusubiza. Akurayo inkuru mbi, yikubita hasi, bagomba kwica ikimasa, bagomba kubaga inka kugira ngo bizagusaba kugira ngo babanze bakondore. Bizagusaba ko bazabaga imasa bakica inka kugira ngo ubashe kwagaruka mu buzima. Ibyo uzakura mu bapfumu umunsi uzaba wabagiyeyo, kandi wiga ubatwika. Uri gutwika abapfumu, ukigutwika abarozi, ukigutwika abasatanike, warangiza ngo ukabajyamo wagiye uhuye n'uburwayi runaka, uhuye n'ibibazo runaka. Niba waragiye mu bapfumu ihane, bwira Imana ikubabarire muri ino video mu izina rya Yesu. Umuyobozi ukomeye muri Israheli, umuyobozi perezida wa Repubulika ya Israheli, ajya gushikisha ku mupfumukazi, ku mushitsi kazi, agwayo bisaba kugira ngo bice ikimasaba abashe kwayagarura kabaraga. Yaciye abapfumu muri Israheli, aravuga ati nta mupfumu nkeneye, nta mushitsi nkeneye. Ariko arangije ajya gute, hari ibintu leta ica nibiye byemewe n'amategeko, ariko hakaba hari abantu b'abaforoderi cyangwa se abantu bacuruza mu buryo bwa tekinike, bakabikora mu buryo bwihishe kandi bigakorwa. Ibintu byahozeho kandi na bugingo n'ubu hari ibintu leta yaciye bikorwa mu buryo bw'ibanga. Hari abo turabona bacuruza urumogi ari abana, ariko uriya mwana ntabwo yari akwiye gufungwa, arakwiye kujyanwa mu kigo cy'ingororamuco. Si ukuntu bise binzamo mese mbona uriya mwana, twamaze tubona umwana ngo acuruje urumogi, kandi urumogi bararuciye. Rero n'Abisiraheli, abapfumu Sawuli yaciye abapfumu muri Israheli n'abashitsi muri Israheli, ariko haboneka ngo umushitsi ku musozi umwe, Sawuli ajya kugira gute, ajya kumureba. Hari ibintu rero bicika, n'ubundi abantu bagakomeza bakabikora mu buryo buri tekinike bwihishe bwabo. Ariko Sawuli ntabwo yakuye inkuru nziza, yakuye y'urupfu, ahubwo yagiye mu bapfumu. Nta kintu cyiza tujya dukura mu bashitsi, nta kintu cyiza tujya dukura mu bapfumu. Ugahiganga icyamu nkabona ngo nkamenya ngo umuruzi wandoze, wakwinjira amasengesho y'iminsi itatu yo kwiza cyangwa iminsi yo kwiriza, ukaraka Imana itamukuzanira ikamukwereka. Ni ngombwa kujya mu bapfumu? Ntabwo ari ngombwa kujya mu bapfumu, ndisemaho kujya mu bashitsi. Si ngombwa kujya mu bashitsi. Imana yari yaraciye Sawuli ku ngoma ishaka kwimika Dawidi. Buri kintu cyose kigira itangiriro kikagira n'iherezo. Yagize itangiriro Sawuli, kandi nawe yari yaratoranyijwe. Yagize itangiriro ariko ku ngoma yakora nabi, Imana irangije imwambura ubwami. Hari abantu Imana igiye kuzambura ibyo yabahaye kubera ko batabikoresheje neza, batayibayemo neza. Hari abantu Imana izambura akazi kubera ko batakabayemo neza. Hari abantu Imana izajya yambura. Hari umugore umwe ngo wigeze kuvuga ngo yarasengaga agize abana, amasengesho araparika. Bamubaje ati kutagira kwa kuza gusenga ngo abana, ngo mfite abana, ngo rega ngo abana, ngo bambere ibigeragezo, ngo batumye naza gusenga. Abana yasabaga Imana ko ari abana b'umugisha Imana irabamuha, atangiye kuvuga ko ari ibigeragezo, kandi kubera ko harimo arasaba gusenga ati n'ibigeragezo. Hanyuma ba bana rero Imana iza kubatwara, iza kumukuraho ibigeragezo yitaga ko ari ibigeragezo byatumaga atajya gusenga. Nyuma rero
Imana itwara ba bana wa mugore ajya gusenga ati Imana wabaruka amabana Imana ije yamubona hari Imana kwa izambura yambura abantu ibintu kubera ko babifata bikoresha neza utunzi bwose uzagira amafaranga yose uzagira ubukire n'ubukungu uzagira abantu uzagira umugisha wose uzagira ntuzigere wibagirwa Uwiteka Imana yawe ntuzigere wibagirwa Uhoraho Imana uyu mupfumu uyu mushitsi ngo Yesu abaga inka kandi nagore wenyine na Aburahamu ngo nawe yabonye abantu abaga inka yabonye abantu abona n'abakozi b'Imana abona ngo abaga inka abantu b'ikigero ntibakibaga inka abantu b'ikigero ni gitanga ibyo bitambo abantu b'ikigero nibakize kurera Imana surprise abantu b'ikigero nibagicokoza Imana batanze ibyabo ntago bakibikora bafite imibare ngo je tuzabaho duteje ngo tuzarye iki bafite imibare ngo mfite udomi 20 tuzamara ukwezi bafite imibare nyine yandi Yesu yababwiye ati nga mutekereza ati tuzagijije tuzambara iki ati ibyanyu ni iby'umunsi by'ejo bibara bejo Yesu asenga isengesho rikomeye aravuga ati uduhe ibyo kurya byacu by'uyu munsi ntabwo yavuze iby'icyumweru yavuze iby'uyu munsi aho usanga abantu bafite imibare idasanzwe usanga abantu bafite imibare ha usanga abantu bafite imibare ariko tukoma gukorera Imana mu buryo bwinshi tugomba gukorera Imana mu buryo bugiye butandukanye tugomba gukorera Imana mu buryo bw'impano ziturimo ndetse no mu bikorwa byiza bizashobora kugira gute kudukurikira va mu bapfumu va mu ba satanike ubaho Uwiteka akiranukira Imana bana n'Imana mu buryo ugiye butandukanye bwo gusenga no gukiranukira Imana Imana izakugirira neza hari abantu Imana izirukana ku ngoma hari abantu izaca ku ngoma iyigushyireho hari abantu Imana izakura ku kazi batakagendamo neza ikagushyireho hari abantu tubwira ati Fabrice nsengera Imana imakazi ako na yamubwiye ngo nakazi kariho kambaye ubusa katafite umuntu ukarimo iyo usabye Imana ngo iguhe akazi hari umuntu urimo kwirukanisha wicaye muri ako kazi rero hari abantu Imana izambura akazi hanyuma ikakagushyiraho kubera ko atitwaye neza Imana ikugiye neza turagukunda ukane subscribe niba udukurikiye rwo bwa mbere kugira ngo ama video yacu ajye abasha kuba yakugeraho ku gihe Imana ikugiye neza mu izina rikomeye ry'amaraso Yesu Kristo iyi ni Bahorwa TV inyuma y'amasengesho yo kohoka n'ibiganiro bijyanye n'ivuga utumwa imuguro amasengesho Imana ikugiye neza mu izina rya Yesu amen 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 Bahorwa TV vuga butumwa